إن الحمد لله الحمد لله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون والصلاة والسلام على إمام الموحدين والمتقين مسك الختام صلوات الله والسلام عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الخلود ushimwa kwiza kandi kuzuye kuzira makimwa nuko Allah subhanahu wa ta'ala we wenyine Allah we wazamuye ibirere bitagira inkingi namwe ubwanyu mutabona ko nta nkingi bifashe ikirere kibatwikiriye thumma stawa ala al'arsh nyuma y'ibyo aganza kuri arshi wasakhara ash-shamsa wal qamar yoroshya izuba n'ukwezi kullun yajrim li ajali musamma buri kimwe muri ibyo kigenda ku gihe cyacyo kizwi ntabwo izuba ryagenda ninjoro nta nubwo kwezi kwagenda kumanywa ahubwo buri cyose Allah yakigeneye igihe cyacyo kigomba kuba kigenderaho yudabbirul amra niwe ugenga ibyibiremwa bye niwe ugenga kubwitegeko rye ibyibiremwa yaremye ibyo ari byo byose akabigendera uko bibaho nuko bigenda nuko begura gahunda zabyo yofasilul ayat anasobanura ibimenyetso la'alakum bilaqa'i rabbikum mutuqinun kugira ngo wenda bibe byaba impamvu yo kwemera mudashidikanya yuko igihe kizagera mugahura nawe amahoro n'umugisha bisakare ku muyobozi w'abasenga Allah wenyine batamubangikanyije umuyobozi w'abemeramana miskul khitam buryohe butagira igereranywa ariwe Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam we nabi we n'abasangira ngendo be n'abamukurikiye ndetse n'abazakomeza kuyoboka inzira igororotse kuzageza ku munsi uzabutagira indi inyuma yaho bagaragu ba Allah nihereyeho ndabagira inama nanjye nyiha yuko dukwiye gutinya bya nyabyo by'ukuri no kugandukira Allah subhanahu wa ta'ala kugira ngo tuzabashe gukiranuka n'ubuzima bwa hano ku isi no ku munsi wa nyuma banyacyubahiro havane mu Bayisilamu agira ngo munyemerere ntangirire kuri hadithi y'abasohaba babiri an Abdullah ibn Umar wa Abi Huraira radiyallahu anhum ya hadithi yasukutse kuri abasohaba babiri ni Abdullah ndetse na Abu Huraira Allah bishimire annahuma mu byukuri bo bombi uko ari babiri sami'a bumvise Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqul aba basaba babiri baratubwira bati twumvise intumwa Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam avuga ala awad min barihi ari muri mimbari ari muri mimbari arimo yigisha arimo atanga ijuma arimo akhutubu abantu twamwiyumviye namatwi yacu avuga ngo la yantahanna aqwamun ala wad'ihim aljum'at abantu bakwiye kureka abantu bakwiye kureka kwirengagiza iswala ya ijuma abantu bakwiye kureka guhagarika ibintu byo kugenda biguru ntege kubigendanye n'iswala ya ijuma aw la yahtamanna Allah ala qulubihim nibitaba ibyo Allah bazabirangiriza ubwabo imitima yabo azayihindura ibirimarima thumma la yakunanna min alghafilin hanyuma uje babona ari abantu barindagiye bazindaye bataye umurongo iyi hadithi sahihi iri mu gitabo cya Muslim Vani mu Islam iyi hadithi nshatse kuyiheraho kuko namwe ubwanyu muri abahamya kugira ngo amasaha ya ijuma atangire mubona mu musigiti harimo abantu bangana gutya turabizi neza yuko misigiti irahari n'abayisariramo barahari ariko ni uburwayi bumaze kuba bwinshi ni ibintu bimaze kuba indengakamere aho abantu basigaye
bitabira akazi, bitabira shugur, bitabira ibibabeshaho no gushakisha imibereho, bakareka iswala, ubundi bakazikereza, harimo ni iswala turuho ya ijuma. Numwe Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ina hadithi ntekereza ko buri mu Islam azi yuko numwe Muhammadun sallallahu alaihi wasallam yatubwiye ko buri munsi wa ijuma, buri kuwa gatanu, imisigiti yose sarirwamo ijuma, abamarayika bayizindukiraho mu gitondo. Uwinjiye wese bamwandika, uwinjiye wese bamwandika, uwinjiye wese bamwandika n'igihaziye. Numwe Imana ite kugeza ubwo khatiba ari buhaguruke akazamuka muri mimbara agiye gutanga khutuba. Numwe Imana ite abamarayika bazinga ibitabo nabo bagakurikirana khutuba. Abantu bamaze gufata umuco wo kuzajya binjira mu musigiti khutuba yatangiye, bakajya mu byo barimo bakajya. Allah subhanahu wa ta'ala aratubwira, ya ayuha alladhina amanu, yemwe abemeye, idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a, iswala y'ijuma nimwumva muhamagaro wayo, nimwumva babahamagariye iswala y'uwa gatanu, fasa'u ila dhikrillah, muzihutire gusingiza Allah subhanahu wa ta'ala, wadharul bay', muhagarike ubucuruzi n'ibicuruzwa, ibindi byose murimo mubihagarike. Mufasirina al-Qur'an, abasobanuzi ba Qur'an intagatifu hamwe n'abamenyi bose, jumuhura al-ulama ittafaqu, bose abamenyi b'idini bemeranyijwe ko akazi kose umuyisilamu akoze nyuma ya adhana ya kabiri aka kazi kabagahindutse haramu. Akazi kose bashingiye kuri aya, muzihutire kwinjira mu musigiti no gusingiza Allah no gukurikira ijuma, wadharul bay'a, muhagarike mu bizimu, mustope burundu ibigendanye n'akazi n'ibicuruzwa, ngo bishyira hasi. Iyo ni iyo ni itegeko ry'Imana subhanahu wa ta'ala. Mu bintu Allah zatubaza, mu mitungo Allah zatubaza, twariye ya haram itemewe, ko kurya riba, ko kurya zuluma, ko kurya nibindi bimeze gutyo, harimo n'inyungu wabonye nibyo winjije nyuma yuko iswala y'uwa gatanu bayitoreye adhana. Bavane wa Islam, isuratul jumaa aya yayo ihera Allah arakubwira ngo wallahu khayrul raziqin, Allah niwe mwiza mu gutanga riziki. Ese urumva koko kujya gushakisha mu byo Allah yagize haramu, mu masaha Allah yagize haramu, yuko ibyo uzinjiza muri ayo masaha bizaba ari ikizira? Urumva aho ngaho hariho wakagombye gushakira imibereho, cyangwa uburyo bwiza bwo kuyishaka ni ukwinjira muri izo ibada nakubwira, fa idha qudiyati salat fantashiru fil ardh, wamara gusara iyo minota 30 bakugenera 35 40 ugasohoka ukigira gushakisha mu masaha yose agize umunsi. Iyi minota niyo kunaniye kugeza ubwo ujya kwiteranya na Allah bikarangira uje gusari. Abamarika bamaze kuzinga ibitabo nabo bimereye bibereye muri khutuba, ubwo nta uri bukwandika, nta nubwo uri buzamuke muri lista y'abasahije uyu munsi. Hanyuma bani noneho bakanahitamo kubyihorera bakajya mu kazi, bakajya mu bindi, ijuma kayihorera kayifata nk'umunsi usanzwe. Ibyo zinjiza, ibyo zabona, ibyo zakorera, dore ko ari na ibirisi alayhi laana ibikuzaniye uburyo bwo kubikora, kuko ntekereza ko nta kintu urimo kwinjiza, ntabwo ntabwo wareka ngo ijuma igende, ahubwo ijuma iragera, ibirisi akakuzanira abantu, akakuzanira abakiriya, akakuzanira aho wavane, aho waronka, nawe ukishima ngo hari icyo nabonye. Nyamara wa mat'amuhu haram, wa masharabuhu haram, wa malbasu haram, wa ghudhiya bil haram, fa anna yustajab la. Uri yinjiza muri hadithi yo kuba izo haram winjiza mu minota 5 10 15 20 zili haram ukazishyira mu byo warusanzwe ufite biri halali, nabyo ukabura byangije, ukavanamo ibyo wambara bikaba bibaye haram, ukavanamo ibyo bigutunga bikaba bibaye haram, ukavanamo ibyo kunywa bikaba bibaye haram, hakaba ibisigara mu mubiri wawe biwutunga bikaba bibaye haram. Muri hadithi ya Abu Hurairah Abdul Rahman bin Sakhra Dawsi inwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam yaravuze ngo fa anna yustajabu la, ese ni gute Allah yakwakira ubusabe bw'umuntu urya unywa wambara ibivuye muri haram? Muvane mu Islam, iri ni isomo nshatse ko nta nubwo ariyo khutuba nateguye turi buganireho, ariko nakari kanyuzemo nashakaga kubabwira rwose
aya ni amagambo y'intumwa y'Imana Muhammadun sallallahu alayhi wasallam yavuze ari muri mimbari abo basohaba babiri bari yatubwira ngo twarayumvise intumwa y'Imana itubwira ngo abantu bakwiye guha agaciro ijuma bakareka ibigendanye no kuyikereza no kuyireka burundu bakareka kuza gusari kugeza ubwo Allah atazabakubita ibihano bihambaye hanyuma bakazisanga muri maghafirin bakazisanga bari mu bantu barindagiye bataye umutwe bataye umurongo kubera ibihano by'Imana byabageze indindagizi no gukomeza korama kubera umuvumo n'ibihano bibabaza Allah subhanahu wa ta'ala azabaha abaziziki abaziza iswala y'ijuma inshallah ta'ala nagira ngo niyibutse namwe mbibutse nanabasabe kwibutsa abantu banyu inshuti zanyu bo mukorana bo muturanya bo mubana bo mugendana yuko iswala y'ijuma ni itegeko ndetse buri muislamu wese azabazwa mu bye azabazwa ni iswala y'ijuma irimo kubera ko gusara iswala ya ijuma ntabwo ari suna ni faradha ni itegeko uzabazwa izo utasaye uzanabazwa izo wakerewe kandi Allah subhanahu wa ta'ala yaragusabye iminota mikeya akakwemerera ko mbere y'iyo minota na nyuma yaho ugomba gukora intishar ukajya gushakisha ubwo rero iki kintu tukiteho inshallah ibintu byo kuza mu ijuma ruko khatiba atangiye khutuba ya kabiri cyangwa barimo gusari ngo ikingenzi nuko nasanze batarasohoka ibyo ngibyo ntago ari mu mico y'idini ya ni mu mico y'abantu ba bazindaye nkuko hadith bitubwira rawahu muslim ikaba iri mu gitabo cya muslim inshallah ta'ala nihuse muri khutuba na rinateguye ko turi buganire uyu munsi none ndaza kwifashisha uyu musahaba abdullah ibn umar radiyallahu anhuma abombi allah bishimire yaratubwiye ati qala rasulullah sallallahu alayhi wasallam ugonna yo khutuba nshaka ko turi buze kuganira intumwa y'Imana Muhammadun sallallahu alayhi wasallam yaravuze iti mafatihu al-ghaib khams imfunguzo z'ubumenyi bwihishe ni eshanu hari ibintu bitanu Allah yagize ubumenyi bwe wenyine yuko nta wundi muntu ugomba kumenya ubu bumenyi mu bumenyi bwose ubundi bubaho nta n'ubumenyi twe dufite cyubanze unacyumve unakimenye gutyo science wize imibare wize ubuganga wize byogajuru wize computer wize idini wize ama aya menshi ama hadith za fiqh za ubumenyi bwose bw'isi ari ubw'idini ari ubwa kizungu Allah arakubwira ngo wa ma'utitu min al-ilmi ila qalil ntacyo twigize duha abantu mu kitwa ubumenyi usibye akantu gato cyane usibye akantu gato ufasha ubumenyi bwose abantu b'isi bazi ari ubwiza ari ubw'ibibi ari ubushoboka ari ubudashoboka ikitwa ilmu ikitwa ko ari ubumenyi abantu bamenya ubwo bumenyi bw'isi bwose ubuteranyije abantu bose buri wese ubumenyi afite udukorya afite bose ukabashyira hamwe buri wese akaplika ibyazi ubwo bumenyi bwose ukabukusanya ukabutereka mu kintu kimwe ubugereranyije n'ubumenyi bwa Allah ni igitonyanga mu nyanja Allah aracyafite inyanja yose ako gatonyanga niko Allah yagabanyije abatuye isi yose ababayeho abariho n'abazabaho subhanahu wa ta'ala amma yushirikun ubutagatifu nubwe kandi n'uwikirenga ndetse ari kure cyane n'ibyo abantu bamubangikanye nabyo mu bumenyi rero Allah yatanze nabwo agatangamo gatoya aratubwira ati hari ubumenyi noneho Allah atigeze yifuza atigeze afungurira umuntu wari we wese mubabayeho ngo agere na nosiyo amenya kuri ubu bumenyi usibye we wenyine niwe wabusigaranye hanyuma rero ibi bintu bitanu nibyo iyi hadith itubwira yuko nta wundi muntu bizi Allah niwe wenyine ubufitiye ubumenyi mwe imana Muhammadun sallallahu alayhi wasallam yamaze kuvuga iyi magambo iravuga iti la ya'lamuha illa Allah nta wuzuba ubumenyi usibye Allah subhanahu wa ta'ala wenyine arangije ubumenyi bw'ibi bintu bitanu arabuvuga ahera ku cyambere avuga ati la ya'lam ma taghidu al-arham illa Allah nta numwe uzi ibiri muri nyababyeyi usibye Allah wenyine nta uzi umwana uri muri nyababyeyi nyuma yuko umudamu yasamye nyuma yuko umugore yamaze gutwita intanga ngabo n'intanga gore byamaze guhura uyu munsi iri joro umugore arasamye nyuma yo gusama ejo tangiye kugaragaza ibimenyetso by'uko atameze neza abakuze murabyumva yamaze kugira ibimenyetso by'uko yasamye yatwise icyageze muri nyababyeyi ntawuzi cyari cyo usibye Allah subhanahu wa ta'ala
nta uzi ngo nzabyara umuhungu cyangwa yinda nasamye n'iyo muhungu, nta uzi ngo yinda nasamye n'iyo mukobwa, nta uzi ngo yinda nasamye izavamo impanga, izaba ari abahungu babiri, bazaba ari abakobwa babiri, azaba ari umuhungu n'umukobwa, nzababyara ari bazima, nzababyara barapfuye, ngese uzapfa mbere yabo. Ubu bumenyi bugendanye n'ikiri muri nyababyeyi Allah subhanahu wa ta'ala niwe wenyine ukizi. Imo indi maze gukura, imaze kwigira hejuru, yamaze kugira hejuru cyane, yenda kuvuka, yitwa imvutsi, niho ibyuma byabo bigerageza gupima, ariko nabwo ni ihtimali baba bagereranya, kuko hari igihe kubwira tuzabyara umukobwa bikarangira ubyaye umuhungu, hari igihe kubwira tuzabyara umuhungu bikarangira ubyaye umukobwa, ariko nyirizina ubumenyi bw'ibirimo bw'ikiri mu nda y'umubyeyi, bw'ikiri muri nyababyeyi y'umubyeyi, Allah subhanahu wa ta'ala niwe ufite ubu bumenyi, ni nawe ubuzi igihe kizaviramo, ni nawe ubuzi igihe uzakibyarira, ni nawe ubuzi niba iyo utwite uzayivutsa uriho cyangwa yo ikiriho, ubumenyi bwo gutwita no kubyara. Usibye abantu kugereranya no kwifashisha nyine muri bwa bumenyi Allah yabahaye bakagira ihtimal, ariko ubundi bumenyi bw'ibyo ngibyo Allah subhanahu wa ta'ala niwe wenyine ubuzi. Nga Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam itubwira icya kabiri, yatubwira ati wala ya'lamu ma fi ghadin illa Allah, nta nuzi kizaba ejo usibye Allah subhanahu wa ta'ala wenyine. Ubumenyi bw'ejo, ejo hazaba iki, ejo bizagenda gutereka n'ejo, na mukanya nta uzi ibyo aribyo. Ko hari igihe umuntu akubwira ngo mukanya biraza kugenda gutya bikarangira atari ko bigenze, hari igihe umuntu akubwira ati haraza hari noneho nabadutse byaduka. Nwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngo uzabaho igihe kirekire, azabona ibintu byinshi, azabona amahano, azagwirira isi. Mu mahano yabayeho ubu hariho nabaje ngo birirwa babwira abantu yo kubavugana n'Imana. Navuganye n'Imana imbwiye gutya, mukavugana n'Imana imbwiye gutya, agahagara imbere y'abantu 1,200 buri wese amabwira ngo Imana irambwiye, Imana imbwiye ko hagiye kuba iki, Imana imbwiye ko bigiye kugenda gutya, Imana imbwiye ko hagiye kuba iki, Imana imbwiye ko bigiye ejo ari n'ejo bundi no mu cyumweru gita, Imana irambwiye ngo mu myaka 5 iri imbere biza, Imana iravuze, Imana irambwiye. No muntu umwe azabayeho no mu bahanuzi, Nabi Musa alayhi salamu niwe wenyine washoboye kuvugana nayo, abandi Allah yatumaga malayika Jibril. Umuntu wanonaha, umunyamaasi, ubangikanya Imana, uhemuka, wambura, utera abagore babanda mada, usenya ingo z'abandi, uwo mwangizi ku rwego rwo hejuru, uwo niwe Imana yahisemo kuvugisha no kubwira abantu ibizababaho mu myaka 2, 3, 4, 5, 10. Allah turinde kuba mu bantu b'injiji. Hari nabo numvise ngo babasiramu basigaye bajya ku bantu bameze gutyo bakajya kumva inyigisho zabo, nabo ngo bakajya kumva ibizababaho hejo n'ejo bundi. Hasha, ntago bibaho, ntago binashoboka. Allah yavuze ko ubumenyi bw'ibizaba niwe wenyine ubufite. N'ikimenyimenyi nta wigeze yabwira abantu ati corona iraje, Imana irambwiye ngo hagiye kuza corona, nimwitegure mushaka imiti, mwikingire mwitware gutya. Oya, uwabivugaga gutyo mbere n'ibiro bye n'idini rye byarafunze byose, nawe aragenda akicara ukibaza ukuntu Imana yamubwiye ibizaba ku bandi, we ntimubwire ibizamubaho, we nange namubwira iti yitegure gutyo, ibiro byawe naho usengera batazahafunga. Nibimubwira iby'abandi ntimubwira ibye, simbizi, ariko ni ukubeshya, ni ibinyoma. Allah bagiriye neza n'abayobore, ariko nta uzi ubumenyi bw'ibizaba ejo usibye Allah subhanahu wa ta'ala wenyine. Mwimana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ikomeza tubwite wala ya'lam mata ya'ti al-matar illa Allah, nta nuzi igihe imvura izagwira usibye Allah subhanahu wa ta'ala wenyine. Nta uzi ubumenyi bw'imvura, imvura izagwa ryari, imvura oya rwose. Wenda n'abafite ibyuma bakoresha
ntago babyita ntago babisobanura mu buryo bwa nyabwo aravuga ngo niteganya gihe no guteganya ibyo mbabwiye mu biteganye ntimwumve ko byaba ari byo no kubiteganya gusa wenda dushingiye uko cyogajuru kibigaragaza uko imiyaga irimo kuza uko ibicu tubibona ko buheherwa tubirashoba hari igihana bivuga ngo ejo imvura izagwa nyuma ya saa sita mu gitondo hari izuba ahubwo bukabyuke bukaramukigwa igahera mu gitondo ikageza ninjoro cyangwa ikagwa muri amasaha yavuze ko hazava izuba muri amasaha yavuze ko izuba ari rizaba imvura izagwa akaba ari rw'izuba ririmo kuva ibintu ubumenyi bwa nyabwo bwo kumenya ngo imvura izagwa ryari ntabwo ibyo ari ubumenyi bw'umuntu Allah subhanahu wa ta'ala niwe wenyine ubizi hari igihe umuntu akugateje imvura izagwa mu gitondo ko kukagwa utivuze ko wamuntu ari umuhanga ariko se n'ejo nabisubira n'ejo ubundi iyo nyiri aba ari ukugereranya gusa bigahuza n'uko abari nka wawundi wavuze ngo biriya nka nita byari inyana izabyara ikimasa n'ubundi byanze bikunze kimwe muri ibyo kiba kivuze kuvuka nyine ariko ubumenyi bwa nyabwo bw'igihe imvura izagwira ntago ari umuntu ubumenya Allah subhanahu wa ta'ala niwe wenyine ubwihari cya kane intumwa Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam ati wala tadiri nafsu bi ayi ardin tamutu illa Allah ntanuzi igihe nta roho nta muntu n'umwe uzi ahazapfira nta muntu n'umwe uzahazagwa ubwo bumenye nabwo ni Allah wenyine ubufite intumwa Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam isoza yimvuga ivuga iti wala ya'lam mata taqumu sa'a illa Allah ntanuzi igihe imperuka izabera usibye Allah subhanahu wa ta'ala wenyine aya ni amagambo matagatifu y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akabari mu gitabo cya Bukhari.